Umva ibi bintu bibiri, murumuna wanjye. Yego. Umve neza, sibyo? Aha. Niba hari ikintu ushaka kuba cyo, cyangwa se niba hari ikintu ushaka gukora wumva cyakugira umumaro, ari ikintu gifite umumaro, sibyo? Ntukagire na rimwe urara nta kintu gikozeho. Uzi impamvu? Mhm. Iyo ikintu ugenda ugikoraho buri munsi, ugenda wunguka uburyo bwo kugikora, sibyo? Nguhaye nk'urugero, nk'iyo ushaka kuba nk'umuntu ukora amavidewo, nk'iyo ugitangira ushobora gukora videwo y'iminota y'amasegonda 30, ukaba wayeditinga amasaha arenga 3 cyangwa 4, ariko uko ugenda ubikora kenshi, birangira videwo y'iminota 3 uyeditinga no mu gihe kitarenze n'isaha. Ubwo ni ukubera ko uba wagiye ubimenyera, sibyo? Niyo mpamvu rero nkubwira ngo buri munsi, sibyo, buri munsi ujye ufata umwanya ukore ku kintu ushaka kuba cyo, cyangwa se ikintu wumva kigufitiye umumaro, ugire ikintu ugikoraho. Hari umuhanga wavuze ngo, sibyo, ntabwo dutsinda kuko turi abahanga kurusha abandi, dutsinda kubera ko twimenyereza. Iyo ikintu ugenda ukimenyera, ukimenyereza buri munsi, ugenda ukimenyera, sibyo? Ikintu cyari cyarangoye, ikintu nashaka gukora naragifashe, nkiga icyumweru cyose ntaruhuka, aricyo niga gusa. Noneho mu kindi cyumweru sinagikoraho, ariko nagarutse ikindi cyumweru cyakurikiyeho, nagarutse nyine hari ibyo natangiye kwibagirwa. None iyo nama ubwo ndumva ariyo yo guhora nyine umuntu. Wakoze ikintu cyumweru kimwe, ikindi cyumweru urakireka. Noneho ikindi cyakurikiye, ikindi cyakurikiyeho ugiye kugikora ubona wasubiye inyuma. Hari ibyo nibagiwemo. Niyo mpamvu rero nkubwiye ngo buri munsi, wenda muri icyo cyumweru cya kabiri wabuzemo umwanya, ushobora kukirebaho gato, ariko ntugende utagize ikintu ugikoraho. Umvira rero inama ya kabiri. Inama ya kabiri, buriya gutera imbere no kugira ikintu ugeraho bisaba ikintu nakubwira position, umwanya wishyiramo, sibyo? Iyo wishyize mu mwanya wo gusubira inyuma, uhora usubira inyuma. Uwo mwanya rero uwishyiramo ute? Niba ibikorwa byawe, sibyo, niba inshuti zawe ari ibintu ukabyuka wenda wirebereye kuri telefone, uvugira kuri telefone, abo bantu muvugana, sibyo, wenda muri kuvuga nk'iki se? Nk'imyidagaduro, sibyo? Wamara kuvugana n'abantu bo mu myidagaduro, sibyo, ugahita ujya kureba indirimbo, ugahita ujya kureba filime, uba uri muri position y'imyidagaduro. Hanyuma noneho niba ushaka gutera imbere, jya muri position y'akazi, ubyuke ureba amakuru kuri cya kintu ushaka gukora. N'ubundi uri kumva ni cya kintu cya mbere kigaruka, ariko ukishyira muri position mwana, buri munsi ukahora uri mu mwanya w'akazi, ku buryo nunafata akanya ko kuruhuka akaba ari ako kuruhuka, ariko umunsi wawe ukaba ari akazi. Hanyuma ikintu cya mbere witaho ni abantu muvugana. Abantu muvugana bakaba bahura na position y'ikintu ushaka gukora, sibyo? Hanyuma noneho ibintu ureba kuri interineti bikaba bihura na position y'ibintu, bikaba biri mu mwanya w'ikintu ushaka kuba cyo. Uri kumva? Ndabyumva. Umwanya urimo ni nawo uguha abantu burya. Niba mvuze ngo, sibyo, ngiye kwandika inkuru, nkabyuka nandika inkuru, sibyo, nkajya gusoma inkuru z'abandi, ninjya muri library gusoma inkuru ndahura n'abasomyi. Hanyuma noneho ninjya gushaka kuri YouTube ngo numve inkuru, ndahura n'abandi bakora inkuru. Hanyuma n'inshuti duhura mu buzima busanzwe, kuko nirirwa mu by'inkuru, nabo bazaba ari abakunda inkuru. Ariko rero niba mvuga ngo ndashaka kuzaba umwanditsi w'inkuru, nkagira inshuti z'abahinzi, bazajya bansubiza inyuma. Ndabyumva none. Yego, niyo mpamvu bumva izi nama ebyiri, sibyo? Nabyumva. Iya mbere, jya ukora ikintu buri munsi ku kintu ushaka kuba cyo cyangwa ushaka guteramo imbere, jya ugira ikintu ugikoraho. Buri Iya munsi. kabiri, wishyire muri position yo gutera imbere mwana, umere nk'imodoka yaka ihora ishaka kugenda. Ntuhagire na rimwe wumva utabirimo, wumva uri aho wasamaye, uvuga ati mfashe iminota 30 ku munsi yo kuruhuka, ndi kuruhuka ngo nsubire mu kazi. Ntabwo rega akazi ari ukuvuga ngo ukora mu biro. Ushobora kwiga kuva mu gitondo, kuva saa 3 kugera saa 5 ugasoma, sibyo? Noneho kuva saa 5 kugera saa 6, niba uri umwanditsi, ukandika. Saa 6 ukaruhuka kugeza wenda saa 6:30. Saa 7 ukongera wenda ugashaka amakuru, ariko ukaba uzi ko uri muri position. Noneho ndabyumvise.